Tubahe ikaze makuru yacu y'imikino, twizere ko mumeze neza cyane. Ibihe byiza nibyo nkwifurijeho ukurikiye TV6 Rwanda, twizere ko umeze neza cyane. Ariko mbere na mbere ndagira mbabwire ngo iyi channel yahariwe ikipe ya APR gusa. Icyo kintu sinzi no mucyumvisha, ndidekaraye rwose. Iyi channel yahariwe abakunzi b'ikipe ya APR, baransabye batari benshi, hari abantu bansabye ari benshi ati dushingire channel yacu ivuguruye yacu gusa. Hari na channel y'abareyo nabo barayizi. Iyi ngiyi ni ya APR gusa. Nagira ngo nsabe umufana wa APR wari we wese ubikunze rwose wishimiye ko iyi channel y'abafana b'ikipe ya APR gusa, cyangwa se ari y'abakunzi b'ikipe ya APR baganiraho, tuzana icyo bita zandani, tuzana amakuru nyine mukayamenyera hano. Mukande like, munakande subscribe, ibintu birushaho kugenda bimera neza cyane rwose. Inkuru zose muri APR zigezweho rwose ugomba kuzumvira hano kugira ngo ibintu birushaho kugenda bimera neza cyane, ibintu birushaho kugenda biba amata n'ubuki nkuko twabyiyemeje nka TV6 Rwanda. Nje ubasuhuza banyita Kwizera, nje mubana mu biganiro bya buri munsi, ninje ubasaba ngo mukande subscribe. Ibiganiro byinshi by'ubwenge kandi nikagiye bacika kugira ngo ibintu birushaho kugenda biba neza cyane, biba amata n'ubuki muri APR rwose. Nyamukandagira mu kibuga kikasi imitutu cyangwa se intare batinya nkuko nabonye rwose muri iyi minsi ari ryo zina riri kwamamara cyane. Barakubwira bati rwose intare ngo ni intare za APR rwose. APR ikipe ya APR rero hari ibintu byinshi biri kuvugwamo, byinshi cyane rwose bigiye bitandukanye, ariko ndagira ngo wenda tugaruke kuri bimwe muri byo. Turahera ku byoroshye tugera ku bikomeye rwose, kuko ikiganiro cyacu kiza mu byiciro. Ubu turahera ku makuru ari aho asanzwe, tugende tuzamuka rwose, tuzamuka kugira tugere ku cyo bita imiriro hatari rwose. Bamwita William Mertogi, rutayizamu w'ikipe ya APR rwose, rutayizamu wayisinyiye mushya, rutayizamu umwe muri rutayizamu bakomeye cyane, waguzwe miliyoni zirenga 70 z'amafaranga y'u Rwanda rwose, miliyoni zira kuri 80 z'amafaranga y'u Rwanda. Bamwita William Mertogi, yageze i Kigali, rutayizamu w'ikipe ya APR rwose. Ubu tuvugana rwose aryamye aho bita i Nyarugenge. Sinzi wenda abafana b'ikipe ya APR mumaze iminsi mubona amafoto y'ikipe ya APR abakinnyi bayo bari muri piscine. Ndakeka niyo foto muri kuyibona, iyo foto yayifotoye mu buryo bw'ibanga, nta muntu wari wemerewe kumufotora kuko abandi bose mwagiye mubona ko bagiye bafotorwa, ariko uyu mutaramu nta muntu wari wemerewe kumufotora. Ikindi cyongeyeho, uyu mutaramu ahantu yari ahantu hatemerewe kubagira itangazamakuru, ariko mu buryo bwo kwiyeranja, mu buryo bwo gushaka amakuru no mu buryo bwo kugira ngo mumenye ibigezweho. Ntago byari kubura ko iyo foto iza kuza gufatwa, umuntu agafata risk agafata iyo foto. Niyo mpamvu mbabwira ngo abantu mwavugaga se rutayizamu wacu yageze i Kigali bimeze bite. Ndagira mbabwira ngo rutayizamu w'ikipe ya APR rwose bamwita William Mertogi, yasesekaye rwose i Nyarugenge rwose. Muramubona muri piscine nziza cyane ikipe ya APR ikunda kujyamo rwose, kuko uyu mutaramu ko mbona ari ibindi ari igisore bimeze bite.